mwebwe imana yabagiriye neza ntimwaza kubivuga mwihangane twebwe tuze tubivuge mwavukiye kwa nyiri nkwaya mwambara babaryamisha mu maporote bebe no mu maberiso mwiga muri za garidienne mwambara magurude bakabakubitira kuryama saa sita mukajya murya umugati wa ragarete twebwe tuva ibyaro twarumye twarakubititse twebwe dufite umwanya wo kuvuga aho yadukuye mwebwe mwagiye muvuga ibyo yabahaye natwe tukavuga aho yadukuye Uyu ni wa mugabo nategereje imyaka 11 yarankoye. Ye. Akajya ambwira ati nokuri nzakujyana. Ese ryari ati saha Imana izagera nzakujyana ndagukunda. Mwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa 10 kwa 11 araza ankura mu menyo ya rubamba nkura mu magana menshi y'abakobwa aranjyana rero kubivuga mu magambo biroroshye ariko kubitegereza n'ijyo ubizi ijoro ribaruwa riraye rero urumva ko ari umugabo w'inyangamugayo uvuga ibintu ashoboye gukora barashyiramo muziki ukifata kera wacezaga sinyora ngwino uyisinyore mu muziki w'Imana zirya wakataga inyamirambo ngwino uzikatemo hano buri muntu muri ritime yinjiriyemo mwana mbega ritime winjiriyemo uza tuyibone naho ibintu byo kwirirwa mwifata nkaba nka Romeo bo mu cyaro oya nzu y'Imana ni kwa data twese gihagera wifata uko ushaka twarahageze turabyara baravuze ko tutazabyara tuhageze dukira ububwa baravuze ngo tuzabimbwa ngo ntituzikamira nayo umuyenzi none ndi kunywa yawurute Murakoze cyane murakoze hanyuma ndishimye cyane mu mutima kugera aha shimeye imana ingejeje hano amahoro shimeye ubuyobozi bwa hano bwatekereje ko nongera kugaruka hano byakomeje kugenda byanga ariko imana ibikoze neza shimeye umutware wanjye wamperekeje reka ahaguruke mwakire mwiteranero ahaguruke mwakire mwiteraniro uyu ni papa w'abana banje nahaguruke mwakire atambuke aze hano mwakire mwiteraniro ndagushimiye cyane kubwishaka n'umurimo untera mu gukorera Imana yampamagaye twabanje mu giterane hariya za Kimironko mbere ya saa sita giterane kirangiye turakomeza tuzana hano Imana imuhe umugisha kubwo ishaka n'umwete antera mu gukorera Imana nagira ngo mushimire imbere y'iteraniro n'imbere y'abantu Imana iguhe umugisha ariko reka mwumve ijwi rye mwumve n'ijwi rye uko mubona ari mwiza afite n'ijwi ryiza reka ariko ivugira make sinkanjya aha ivugira make cyane ariko ndifuza ko mwumva ijwi rye yababwira amazina yitwa yavuga ngo haleluya ariko reka muhe microphone mwumve ijwi rye haleluya mwanya nk'uyu ndishimye cyane guhagarara imbere yanyu biranejeje cyane nitwa niryo mugabe Jean Paul mudamu n'uyu nkubi nkibisanzwe nyirabagenzi Arisa mama Lionelle no kuvuga ngo nkuko abibabwiye hari duturutse nubundi mu nzu y'Imana ariko kubera ko hari gahunda ko nubundi turi buze muri iriteraniro byabaye ngombwa ko tuza rero nubundi mu nzira haba hari inzitizi nyinshi ariko nshimye Imana ko yemeye ko uyu mwanya zisaha tuba duhagaze hano yabyemeye mu imeri cyubahiro n'amashimeje rero ntago ndi buvuge byinshi
nubundi nk'ibisanzwe twadututse ni mu itorero rya DPR mudugudu ni cyahafi Imana iduhane umugisha murakoze ya ikigeretse kuri ibyo tubyaranye gatatu hanyuma uyu ni wa mugabo nategereje imyaka 11 yarankoye ye akajya mbira ati nokuri nzakujyana ese ryari ati saha imana izagera nzakujyana ndagukunda mwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa 10 kwa 11 araza ankura mu menyo ya rubamba nkura mu magana menshi y'abakobwa aranjyana rero kubivuga mu magambo biroroshye ariko kubitegereza n'ijyo ubizi ijoro ribaruwa riraye rero urumva ko ari umugabo w'inyangamugayo uvuga ibintu ashoboye gukora nubwo yatinze yabigezeho yaranjyanye kandi yarakoze yarakoze kuko sinari kubona ijambo mvugira imbere y'abantu ubuhamya bufite ibihamya nibwo buryoha rero tugiye kuganira amagambo y'Imana ndishimye cyane mana we buri Imana yari izi ko kuri notari cyari bwo nzaba ndi hanerega yari izi ko itari cyari yengeye ndishimye cyane yo nongeye kubona umusaza twiganye ishuri rya Bibiliya mu Kiyovu ahaguruka se uziteraniro amina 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 oh uyu musaza yageze ni wanje mu rugo yo yageze ni wanje mu rugo twiganye mu ishuri rya Bibiliya ndi mu buzima bugoye ajya nsi ariko akabivumbura ko ari tike nabuze bigoye ariko kubwa amahirwe turi gato yo Imana iguhe umugisha musaza tugiye kuganira amagambo y'Imana usanga mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa kuva igice cya 9 kuva igice cya 9 turahera ku murongo wa mbere tugeze kwa 7 kuva igice cya 9 umurongo wa mbere kugeza kwa 7 aravuze ngo Uwiteka abwira Mose ati injira mu nzu ya Farawo mubwira uti Uwiteka Imana y'Abaheburayo aravuze ngo reka ubwoko bwe bugende bumukorere niwanga kuburekura kagumya kubufata dore ukuboko kuwiteka kuri ku matungo yawe yo mu gasozi ku mafarashi no ku ndogobe no ku ngamiya orororo ahantu hose ra no ku mashyo no ku mikumbi muryamo nyinshi cyane izabatera kandi uwiteka azarobanura hagati y'amatungo y'Abisiraheli n'amatungo y'Abanyegiputa ntihazapfa na rimwe mu nzu y'Abisiraheli yose Uwiteka tegeka igihe aho ubundi niho ndi gushaka ubundi nitoratozaga ariko ahantu nshaka nawe Uwiteka tegeka igihe ati ejo niho Uwiteka azakora ibyo mu gihugu azakora ibyo mu gihugu Uwiteka ategeka igihe reka tuganire amagambo araryoshye cyane ngira ngo ubushize nabahaye ubuhamya sindi bubutindemo cyakoze iyo bije nyoramo ubundi ari ubuhamya bwanjye keretse umuntu yateguye icyumweru cyangwa se aba mfite amahirwe w'umunyamakuru muhagarara hano akajya mbaza kuko hari ibyo nanjye nibuka hari ibyo nanjye ngenda nibuka gake gake ndashaka ko twivugira
mu nzira y'ubutayo ndashaka ko tuvuga ku nzira y'ubutayo ariko nayo ikagira imana itegeka igihe cyayo igira igihe ubundi nubona inzira abaye ndende ujye uyiha igihe nushaka kujya ushyiraho basi itariki mu kwizera uvuga utinye ihaye igihe kandi inzira y'ubutayo washyizwemo n'Imana pano iyo wishyizemo washyizwemo n'Imana igira amategeko n'amabwiriza kandi bikubahiriza bikubahirizwa aha farawo yari yarazanye akavuyo ku bwoko bw'Imana arabukoroneza we aranabumenyera Imana igeze ubwo ivuga iti fara ndi kukubona uri gukinira ku bwoko budakenerwa uri guhagira ku badahagirwaho ndakubona ndi mu ijuru ryera nduwiteka waremye ubwo bwoko dufitanye amateka buramvugira nturamvugira burandirimbira burancurangira ubwo bwoko burankorera wowe ntacyo urakora uri kina hadakinwa igukandagira hadakandagirwa ubwoko butamenyerwa hari ubwoko utaroga rimwe ejo ngusubize mu bundi burozi uwiteka ceceke abantu batajya bamenyerwa umuntu wageza akaryigaburo akaririmba akumva Imana ivugira uwo ntamenyerwa uzaperereze ya uzaperereze umuntu wavuze ku Imana yera akavuga uburyo itabara akabivana mu magambo akabishyira mu mbyino akajya ashyiramo injyana zose akabivuga ugenda gake ntamenyerwa uzana mucunga yagiye mu ntege nke ngo umucunga ageze mu ntege nke hari ibyo yakoze by'imbaraga bya murokora ageze kwa farao tazagira n'umuntu gucunga wageze mu ntege nke niko abagabo mwamwe bahaze bahagira kuri Dawidi babona Sawuli yaramuzengereje kandi Dawidi yaravuze amagambo menshi yaravuze ngo abiringi uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyaganyaga ageze avuga ati sinzapfa nzarama ageze avuga ati mba nararabye ageze ubwo yicagori yarananiranye ageze ubwo akora ibyananiye bakuru be abantu baza kurya barahaga muri Zaburi 115 ariko muze kumba hafa abantu ba mikorofone mumfashe ivuga butumwa aho twahereye dukorera Imana nta mikorofone ubu tugezaho tumuzajya muduhanesha ugashyira wiyerange ivuge neza umfashe uyu murimo umfashe mvuge Imana haleluya ufite amaboko ngo ubanze umuhere Imana icyubahiro icyubahiro gitinzeyo nkubwire tuzamura amaboko twicaye aha Imana ikagira ibintu birandura twicaye aha kagira ibintu ihindura turaha kagira intero z'abadayimoni tembagaza turaha iki cyubahiro cyishe abamereki barazamuye agatuza Imana irakamena Aroni na uri bafasha amaboko ya Mose batitinza amaboko hejuru ubundi mbatikize mwibere ya hari ibintu Imana ihwanya turaha abantu yamburi ijambo twicaya kajya wohereza naho uvuka naho washatse naho utuye kajya wohereza nibyo bazanye babitanzeho amafaranga menshi byo kukwica wicaye hano wazamura amaboko amaroza agahita ahinduka vitamine C hari ukuntu tujya tunayarya yagera mu nda agahita ahinduka ahindurwa n'ijambo riba ku gifungo tuzarya ikica ntacyo kizadutwara turaha ngaha duhindura ibintu bigahinduka turaha ngaha duhamagara abakiriya bugacya duhurira mu kazi turaha haleluya turaha ngaha minerivare mu kanya ziraza we
hari ahantu ziziritse tugiye kuzizitura. Twebwe iyo twageze mu nzu y'Imana hari ikiba, none turi mu giterane cyateguwe n'abantu bagifite amaraso mashasha, urubyiruko rw'urwana. Aha natwe tugomba kwiyeranja tukabibyazamo umusaruro. Hari ibintu mu kanya tugiye kuzitura, kwibereye ahangaha muhumure, ntabwo tuzabimbwa. Ibikibaye twarageze mu nzu y'Imana, muhumure abana baziga, niturangiza bakomereze mu bihugu byo hanze za Harvard n'ahandi, baziga nibarangiza, kandi natwe dusubire mu mashuri twige dushaje, tujye kwiga icyongereza twa twize mu gifaransa. Muhumure ibintu Imana yarabizanye, muhumure Imana yabihaye igihe, itegeka ibihe. Hari ibyije gutegeka. Haleluya. Yeranje mufashwe mbyumve, kuko ni itegeko gufashwa nateranye. Kuko iyo udafashwa ubundwanya, kandi sinjya nemera kundwanya nkureba. Ni umukaratika nibitso sentire ntwari, ntabwo wandwanya nkureba. Undi kizakubwira ko umuntu akurwanya, utera haleluya gacaceka, wavuga ngo nimuhaguruka akicara, wavuga ngo nimwicara agahaguruka, nge ntabwo uzandwanya nkureba se nyine. Mwandwanyije igihe kinini nceceka, ntabwo muzongera. Ubundi naho ntavuga, n'ukuntu nataye yanjye yonyine wafashwa. Rwose wafashwa. Ufite n'amahirwe nazanye n'umugabo wanjye, ni hehe se tujyana? Hari aho bamusabye, ndababwira nti muteranye igice cya miliyoni nzamuzane. Barayirenza, sinanamujyana. Yero twagenda nyarandi mavuta ubundi bwoko mba mfite. Nagiye mvuga ko namutegereje imyaka 11 abantu ngo nare. Abandi ngo ntiyanjyana, ntituberanye. Mubonye tutaberanye. Imana itegeka ibihe. Yarabanje bahura amagambo mu myaka 11. Ibanze inyereka ahantu ntakugama imvura iguye. Ibanze inyereka umuntu ntapfa no kuseka imbere. Abanze irabanyereka mu myaka 11. Kuko Imana izi ubwenge. Inzira y'ubutayu ndaje tuyivuga. Wasanga ari urimo, ariko Imana uyu munsi yambwiye ngo itegetse igihe. Murayisohokamo, ndava hano muyisohotsemo. Ni itegeko, ndava hano usohotse mu bushomeri. Ndahava usohotse mu busiribateri. Ni itegeko. Hirya yuko ndi umuvugabutumwa, ndi n'umuhanuzikazi. Kandi ndi umuhanuzi kazi uhanura bigasohora. Kubera impamvu ngiye kubabwira, Elisa yarapfuye aragenda, iriya groupe yayoboraga ni jyewe uyiyobora. Yajyaga ahanura ngo ejo nk'iki gihe indengo y'ifu izagura shekeli imwe. Agiye ndamubwira nti ruhukira mu mahoro, ntabwo icyuho cyawe kizagaragara mpari, nijye muyobozi wayo. Itegeka ibihe, ndava hano inzira y'ubutayu isohotsemo guherejo ku wa mbere. Utangire indirimbo zihinduke, uwakuvuza jomo. Kuko ndashaka ko mukira mukiri bato. Ubujye mfite ingorane z'uko nkize nshaje. Telefone ndayishyiramo amakode nkajya kubwira Lionel ni dore nabiborotse. Ati zana mbigukuriramo ingorane zo gukira nshaje. Mwe rero ndashaka ko mukira mukiri bato. Haleluya! Ari abaniga ko mbona barangaye gukira, ntacyo mwumvamo. Ntacyo mubyumvamo kugira gukora ikofe hakiri kare. Gukora ikofe ku buryo ugenda umanuye ikirahure ku kanyira yumeze utya sha. Sikuntu gutwara imodoka, sikuntu kugenda mu modoka yawe biryo. Shaka rero ko mukira mukiri bato, nibwo buhanuzi mfite, kandi ni itegeko. Umuntu utizera asohoke. Utabyemera, nimero za polisi Papa Ronera bampamagarire. Kuko ibintu tuvuga birizewe byujuje ubuziranenge. Ababigendemo batubanjirije byabahinduye intwari, n'izi saa turi kubavuga barapfuye. Ibaze kubona nigisha kuri Dawidi amaze imyaka ntazi yarapfuye.
tugafashwa tugasara kubera iki bibintu by'Imana yagendeyemo kandi natwe mu minsi iri imbere turaje igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ntabwo kiruzura hirya y'igice cya 28 harazajyaho icyanjya cya 30 n'icya 31 kugeza ku bice 40 ibyakozwe nanjye Uwiteka abwira Mose ngo genda narangije kumva kuniha ntibakibasha kurira bageze mu rwego rwo kuniha amarira abashizemo kubera farawo amarira abashizemo kubera imyaka y'imibabaro amarira kurira mbega kurira ntibakibi bageze mu rwego batakibibasha ubundi ukibasha kugira amayinite ukagura amamega ukandika utanga icyifuzo ubu taragera ubu kiryagagura usengera ngo ndabura urabura uri kuri WhatsApp iyo ni imitwe we ufite smartphone ngo uraburaye iyo bagikiri imitwe utaragera aho niha ubu kibasha kurira no ku materineti njya mbona ibise bihondagura abagore bagasakuza muganga ate ntabwo haragera ubwo kivuga se wari wageraho byara ya nagize umugisha nibyarira ku gikoboye nararebye mbona narababaye bihagije agenda nkabwira muganga nti mbangira itariki nzazo mu mwana netahire agenda umugabo akaza ati mwana ndamubonye dutahe rero abisirayeli bageze mu rwego amarira ashira baraniha arewe ngo ubwo ufite amarira ukibasha kwambara hotara Ngwero ngo mama ari wone ngo sengera ngo satanara ndwanije ngo nakoreraga ikikiri ngo none ngo mama imitation ngo ijya mu ntara amva ye umva marira y'imyiryo we abandi bamaze imyaka 7 nta kazi wowe uranza nibyifuzo ngo baguhe imitation ijya gukorera mu ntara wakoreraga ikigari Ya mu ntara nyine ujya muri visit umenye nuko abanyacyaro basa uzagaruka n'ishimwe ikigari. Kimushaka kwigundiriza ikigari mutajya gukora visit. Ejo bundi umwana wacu ntiyagiye kwiga mu ntara kaza yarakokotse. Hita wandika igitabo uzajya ubwira abantu ko wagiye kwiga hanaho kaza warakokotse. Ngaho ngwe nawe ige ikigari. None namwe muracya cyacya urarwara gatoyi ugahumbaguza ko kanya rinete zikaba zigeze mu maso. Uracyabasha ayo namarira nturageza huniha abisiraheli baranishye arawe urarymvange washira matungurusumu n'urudodo nibishimbo byo hirya aho ngaho ngo nimusengere ngo mfite icyifuzo cy'inzara arawe uje mbifurusha tikiraye ere ari bintu mwamwiryamo ariko naje mbabwira inzira y'ubutayigira amategeko ayigenga tazaza kuzana imbusane mu butayo nta ugenda imbusane nta wambara imbusane biri mu butayo pocket ntizi hakora never ha WhatsApp nta marezo nta nshuti nta boutique nta alimentation inzira y'ubutayo nta nyogosenge nta nyokorome inzira y'ubutayo ni imihangayiko gusa ariko Imana iyihe igihe ni ku ijambo rivuze Imana ibwira Mose ati haguruka ugende kwa Farawo ubwira uti rekura ubwoko bwe ubugende buze bunkorere ashyiraho n'ikibuzanye Imana ishyiraho n'ikikuzanye ntabwo ari bugende bujya hese Imana yibikiye abantu bagomba kuyikorera bavuye mu nzira y'ubutayu ibi impamvu mu mpamagara navuga mu gatega amatwi nkaba mbona hari haruguru abayobozi baje abaminisitiri abambaye stiles z'imvaburaya bahahira muri day to day ndabona mwicaye aho ubu impamvu muteze amatwi mvuga mukaba mwakanuye dore ababyeyi bibikwerera amajosi bagize gutya ntibahumbya nuko mfite amakuru y'inzira y'ubutayu inzira y'ubutayu tuyivanamo amakuru aryoshye Haleluya! Nzira y'ubutayu niyo Yobu yaboneyemo umukiza aravuga ati mva nzi uko umucunguzi wanjye ariho ndabonye azahagarara mu isi amaso yanjye azamubona yahanuye umucunguzi ari mu nzira y'ubutayu inzira y'ubutayu tuyikoresherezwamo ibikomeye nuva mu butayu nta ndirimbo himbye uzapfurimbwa
mu butayu bisaba kugabanya amagambo kwangira amasengesho mu butayu wirinda kwitwara abantu mu mwikomo ngo barakuvuga baramaze ibyo bavuga nibyo mu butayu bushonje nibavuga kushonje gyuceceka wongera amasengesho ureke gutunga urutoki abakuvuga kandi impamvu bakuvuga nukuzakara ubundi kimenyetso cyuko uzaba ikirangirire nukugira nabantu bakuvuga hanjye maze kwezi ntumva abantu bahagurutse bafite utuntu twudutika umukanwa kutunama twiki njya no gusenga ngo bahaguruke kuko kimenyetso kigaragaza kuri umustari no kugira abantu bakuvuga nimba utagira bakuvuga uracyari hasi nimba ubabazwa nuko bakuvuza uracyari umuntu wa feki mu butayu uriye ranje ugasengera kunyurwa kambara kenda kamwe kavuga uti wawera we mu mubabaro n'umunezero byose umpangira amahoro mu butayu kambara ukaberwa kandi uhora mu mwenda umwe kuko mu nzira y'ubutayu nta caguwa nta mangaze nta sprese nta miruwari nta masogisi nta congo mu nzira y'ubutayu hanyogo senge ukwibuka mu nzira y'ubutayu baguha kato n'umushumba ukuyobora arakubwira ati uzageza he n'isindwe ryawe hana Tamiteto munzira butayu ntuzana ibintu by'imiteto n'imibyinato. Mu myaka 11 nagereje umugabo bajyaga bambwira ngo ntiyanjyana, ngo ndi kwikina. Barabirebaga uburyo ndi guhingira mama, narazanya amagaragamba nk'ifi. Mugabo wanjye ari mu bihugu byo hanze Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya ahembwa amadolari. Nange nzari ri kome Kenya. Umuntu yavuga ngo ntidukwiranye nti nta bwenge ufite turakwiranye kuko mfite inzara afite amafaranga kuki bashaka kuguhuza n'umuntu udafite ibisubizo byawe Imana iguhuza n'umuntu ufite ibisubizo byawe ugicomoka mu butayu ugicomoka inzira y'ubutayu Imana itiguhuza n'umuntu ufite ibyawe Haleluya Nge nabibonye mwatangiye gufashwa. Nange ndi gufashwa kuko mfite impamvu ituma mfashwa. Narababaye ndogo yangu. Ntabwo ibi bintu ndimo ari ibintu ntabwo ibi bintu nigeze mbikiniramo nabibabariyemo. Ndi kuvuga ibintu nababariyemo niyo mpamvu nawe waheru nanyambura ijambo ngo ncecekeshe. Ibintu Imana yajyaga ibimbwira ko nzavuga abantu bakumva. Najya kwisaba ibiryiti ngo uhaye amagambo azakugaburira. Najya gusaba inzita sama ngo uhaye akanwa. Mugabo wanjye hari igihe ncacaka akazana bibiri atari kuvuga nkavuga hari igihe nsengera ibiryo akabirya byakonje ndi kuvuga ni wa firitiwe bawica aho ntegereze nanjye naragutegereje wumva uko nawe gutegerezwa bimera wasasiwe n'ushaka uhora naragutegereje kera ku meza wumva uko gutegerezwa bimera ntimukereke ibiryo ko mufite ifemba nyaka twabitegereje nibyo byinshi bijya bidutegereza hazagira umuntu kwijogonyoraho cyangwa ngo akwereke kuzabimbwa ntabwo uzabayo waricaye kuri no ntebe y'umweru ntabwo kibayeyo kubera icyariko nzira y'ubutayu abanyamatiku barahaba kandi mu nzira y'ubutayu bari mu nzira y'ubutayu abisiraheli bamwe bagiye bazana amatiku Undi munzira w'ubutayu ujya wirinda kuzana itiku kuri mwene se ushobora kuba murepeta nare kutazaho yaraye yaraye mu giti mu bwite nza naho wowe uri mu mwakambo cha hiryo ngiyo ntajwe warangiza ukaza kumurwanyiriza ku ntebe ya repetition ngo muririmbijwe rimwe muririmbijwe rimwe ariko ntimwaraye hamwe ntabwo mwumva ijwi rimwe Hari abantu bajyaga banyiyongoza mwihangane Imana yampamagaye ndumurara hari igihe amagambo nyine yabararaza ariko Uwiteka akasiga umwuka wera wayakomantaho ukabura icyo uvuga niyo ugiye ahantu ukumvuga nabi barakubwira bati cyacaka we umugore aransengeye ndakiravana ikiragwa kuko dufite n'abantu bazi gutinda ku ntege nke zacu ariko ntibatinde ku mbaraga zacu gasanga umuntu afashe mikorofone arimo aravuga uburyo Samson yasambanye Vuga uburyo yakubise abantu igihumbi ngunga imwe utindaho
ubugo buryoshe tuye nkingi yakica abafilisitiya tindaho byo yakoze ni byinshi wicunga ku ntege nke kamwe gusakoze nguza namatiko nimugatinde ku ntege nke z'abakozi b'Imana ibyo twavuze dufite n'ikibazo mugisha turi kuvugwa n'abantu batatuze tugize Imana tukabantu abantu batuzi nibo bana tuvuga mu gafashwa ndugo yango ngo Dawide ngo yarasambanije mukauri yaramaze ukumuna kabitindaho zamu kuburyo yafashe ibuye akica Goliyati abisiraheli bene wabo bakava mu myobo uzamu kuburyo yashwanyaguzaga idubu nta nkota afite akoresheje intoki ni ntaragashwanyaguza uzamuka amagambo yavuze reka gutinda ku ntege nkeze ibitse kubwiriza hantu ndabwiriza ngiye kumva numva umuntu ara telefone ngo yewe ngo sinateranye ngo ariko umuntu ambwiye uburyo ubiyemeye uburyo waguze inzu waguze imodoka waguze ibibanza uburyo ufite amaduka niyo nyuma igice nasomye n'umurongo ntabyo yavuze naho uwo muntu aba ari hasi ubundi umuntu nk'uwaba akiri mu rwego rwo hasi nyumvire y'ibiciriritse Elisa agize ingorane zo gukorana n'abantu bafite imyumvire iciriritse bakajya bajya gutira ishoka ikabiraguye bakaza kumusakuriza bati ari interano tugende imyumvire yanyira cyari hasi iguye bati ni hariye agatama igiti kazamuka ifite imyumvire iciriritse bati twa bati ariko shobuja aragukurwaho mukanya sinzi ibyo yirukanka bati nabimenya ariko ni mucheceke imyumvire kugendana n'abantu bafite imyumvire iciriritse birakuveteza icyo niyo mpamvu uje ugendana n'umuntu wageragejwe wabaye mu bigerageza akabivamo amahoro naho yabatarigurira igitenge ariko yaragerajwe umuntu uje umugira inshuti ukumva umuntu afite umwuka wera akubwira icyo Imana ivuze mugira inshuti ukabona umuntu afite ikofe ku buryo mwacaraka kugurira ikintu cyagurya ntagucika Elisa rero nizo ngorane yagiraga akabana na Gehazi uciriritse mu bwonko Elisa agakiza umuntu Gehazi akirukanka inyuma avuga ngo bose aravuze ngo ibyo biguzi wibisubizo wubimpa Elisa ati Gehazi amaso yanjye yakurebaga umukurikiye unagaruka kurebaga kubera uburyo giciriritse mu myumvire biriya bibembe yararwaye hita ubifata senye ntukabiye ntugaciririke mu mwuka by'ubuho hejuru ntugaciririke nshuti yanjye uracyari na muto mwemufite amahirwe y'uko Imana ibahamagaye mukiri bato uracyafite imyaka myiza nta migongo ibarya nta mitwe ibarya haha harandeye mufite amahirwe yuko muri mu myaka yo gukorera Imana umuriro kaka mukaba basitari mu by'Imana kigihe Imana ibahaye mu gikoresha mugabanya amagambo mwongera amasengesho muve mu bintu by'ibimogi muve mu bintu byo kunywa kanu wiherereye ahubwo jya wiherera uvuga uti wawera we Dawidi yarapfuye ariko mpagurutse ndi umusore w'intwari guhagarara mu cyoho cya Dawidi Debora yaragiye magurutse ndi umukobwa nanjye sisara nazamura gahanga nzakamena haguruka nk'intwari uracyari muto wantize imyaka nk'iyo mufite ngo murebe wantize iyo myaka ubundi iyi myaka mutarimo mukorera mw'Imana utavuga uti muganga ntegeze kuryama kubera ko ntwite ngo ubusore bwawe n'ubukumu bukoreshezemo Imana taratekereza Minerval kibuze uvuga uti muri iyi myaka ngiye gukorera Imana ku buryo nanjye bazanyandikaho igitabo haleluya minota yo kuri WhatsApp ibe mike yo kwegerana n'Imana ibe myinshi murumva neza minota yo gucata ibe mike ahubwo ugira iminota yo gukwikonegita n'ijuru uvuga uti mwami nyiribihe ndacyari muto n'ubura abakozi mari n'ubura abarevera n'abashumba n'abapasitari mari n'ubura abataka mari aba bana Imana ikeneye ibyo kurara mu mafirime adafite telefone haruguru mushaka Imana muyibone mu nzira y'ubutayu hamyiryo ibamo genda ubwire Farawo utire ku rubwoko bwe ubutahe kabiri ubuze bunkorere
umaze igihe butankorera nkumbuye kubona bava mu maboko ya bakankorera nkumbuye indirimbo zabinanga barazimanitse nkumbuye injyana za gutya igisirimba bamaze iminsi bakubititse ndabikumbuye burekure imana ikumbuye kukubona wavuye mu maboko y'ikigeragezo ikumbuye ishimwe ikumbuye kukubona wavuye mu maboko y'ubukode ikumbuye kukubona wavuye mu maboko y'ubusiribateri irashaka kukubona byakurekuye urimo uvuga ngo warahabahaye cya gihe yewe ndi gufashwa ariko ndi gufashwa mwihangane kandi nimundenganye gufashwa kwanjye bifite rezo sinzanabishinga umuntu ugerageza gukamera agatorosha akazimye kubera ikibazo cy'amaso yo nkubitanye n'itoroshi ya telefone amaso ahita atakontorore amaze kubona byinshi amaso yanjye ndashaka kukubwira ngo ikwicaje ahangaha ugiye kubona icyo ugiye gutahana muri iki giterane wateranye ibiterane byinshi wicaye amasaha menshi ariko iki giterane ndikumva ubutabazi buri kuntuga uri kuntuga kirere yo cyarese ibisubizo mba mbyumva irekura ubwoko bwe buze bunkorere farawo akazamura agahanga rimwe uwiteka akongera akamucecekesha ahabwa amasezerano ati nutaburekura nzica imfura ibintu bigufashe rega bigiye guhura n'akaga nzakubabaza nzica imfura nzaguteza ibihombo nzagusubiza mu cyaro mba ndashaka kubwira ibintu bimaze iminsi bigufasha uburyo bigiye kukuzezengeza nimba ari n'umurozi umeze nk'uwakuranguye umeze nk'uri kugucuruza kuko hari igihe tugenda abarozi baradufasha ese imyaka cumi n'umwe umurozi ntiyari yaramfashe avuga ngo nzapfa ntashatse hajya ndepeta mpanura nsenga umurozi yaravuze ngo sinzamushakana ariko igihe kiragera uwiteka mutegeka kurekura njya kwimanura aho yamanitse imyenda yanjye yari yarajyanye yaranzinze ngo sinzashaka njya mu rugo rw'umurozi ndimanura igihe kijya kigera inzira y'ubutayo ukayivamo ni ku iteka yavuze ngo igihe mwazengurukiye umusozi kirahagije noneho nimucyamike mucyamike inzira za dodani zirarangiye mucyamike inzira zo kugenda n'amaguru zirahagije igihe cyo gutura mu misozi kirahagije mucyamike vuga ngo ngiye gucyamika bivuge ngo ngiye bivuga uri fiyeri ugiye gucyamika ugiye gutura ahagutse ugiye gutura mu makaro ugiye gutura mu nzu nini ugiye kwiga aho ushaka ugiye kugendana n'abo ushaka ugiye kugendana n'igihe amina iyo bavuga kugendana n'igihe ni ukuvuga ngo ni ukugendana n'ibiciro aho bigeze si ntacyo mwumvamo nimba isukari igeze kuri bibiri igendana n'icyo gihe nimba bigeze kuri bitanu ugendana n'icyo gihe nimba esansi igeze gendana n'icyo gihe ibiciro bizamuka nawe uzamuka zamuka ariko zamuka izamure uko bizamuka uzamuke ku idorari rizamuka nawe uzamuke haleluya sinzi impamvu numva nshaka kubakira ubukire nubwo mbona muri siransi y'ukuntu ndumva nshaka mukarenga urwego rw'imiryango mukarenga urwego rw'abo mwiganye mukarenga urwego rw'abo muturanye ukazamuka ku bintu bizamuka uzamuka kugenda nibyo bita ubundi kugendana n'igihe uko bigura ukabasha kubigura nta bwoba ukavuga uti byazamutse ubwo byazamutse nanjye nazamutse mu rwego ariko ubwo nta kintu mwumvamo ntacyo mwumvamo mama reka mwakwitonze igihe mwaririye ibiryo by'inifomo ko gihagije mu gitondo ubugari n'ijoro imvange ejo imvange ubugari ibiryo by'inifomo gendana n'igihe ndugu yangu yego gende yewe ndi kubyumva kabaye muri gihe nabyumvise ko ngomba kujya ngendana n'igihe kandi mujye mukunda ibintu bigezweho ntimukakunda ibintu byavuye kuri serivisi ugenda unabisure
nasuri bigezweho uvuga uti muraho mutegeswe kuzi wanje ubirari kubihe karibu uko njye njya nkora we njya nkora njya njya gusura ibigezweho nkabirari ku wanje kandi byahagera nkabibwira ntumva mutegetswe gushima ubushitsi mutegetswe gushima ubushitsi muri uru rugo mana itangiye kubashiriramo ka promotion ko kubarekura bari kuza bataha inzira yababanye ndende inzira babana ndende bakajya basubiraho bavuye ariko bakahasubira mu mitwe yabo harimo uko batashi mega nacyo nubwo bitihuta ari kuri murajya aho biri sibyo ubundi uzitegereze igikamyo gihetse ibintu byinshi kigenda gake utumodoka tungana nka karaka paparoneri tukabicaho kakaba kageze mu ntara kikiri i Kigali cyagera haterera cyashyiramo vitensi kiti ndagenda nanga ariko ndagera aho banyohereje gitwara bikeya kugitegereza bisaba amezi ubu ibintu twatumije byapakiwe bizaza mu minsi 30 ariko umuntu wagiye kurangurira mu ntara byaraye bije impamvu bitinda ni byinshi habwe ibintu byinshi n'ibice bigendera rimwe tuzi inzira y'ubutayu Imana iracyapakira bizakugeraho ari byinshi haleluya bizakugeraho bishitse umutwaro hejuru agasuzuguro asuzuguruwe mu butayu ntabwo Imana yaguhamagarama no hejuru yabafashe ijambo ntabwo Imana ako ariko sa ryo kuguha ibisa n'ibyabo oya wate haleluya amen mu nzira y'ubutayu habonekamo incakura zitangira kuvuga ziti mo twebwe dukomboye amadegede amakomamanga n'amatungurusumu ibyo wigira byose ngo iravuze ngo yaragutumye ngo uri bishop ngo uri aposto kwa farao yaduhondaguraga ariko akabiduha ariko iyi nzira y'ubutayu nk'abantu b'abagabo hari akantu dukumbuye n'akanyama kaboga Mose tuwite b'abantu wanumye kuzana bazanye akavuyo bamwe bakumbuye akanyama uwiteka ati ndaje nkabaho ubundi nkwereke inzira y'ubutayu ninde wababwiye ko barya ibisa n'iby'abandi inzira y'ubutayu ninde wababwiye ko bayiriramo akanyama abanzi bahicaye inzira y'ubutayu ninde wababwiye ko bayirimbiramo iruhande rwabo hari ababarwanya kanze nkwereke sasa wite kohereza inyama inuma zinungura ziraguruka bararya umezi ya nyuma akagwaho akarinaga uri yindi banza ariho abashi baturutse uri umushuri yindi nyama ikaba yanyuma ikamuca muzura ati akaba arapfuye uwiteka arangije ati mubahamba aho ngaho kandi ntabwo ndi buhite rusororo sindi buhite nyamirambo nimva z'abifuza mu butayu ntukifuza unyurwa usenge imana nkizagutabara nkuzabusohokamo ubutayu ntugashake gusa na runaka juba wowe uvuga uti kuko umwami imana azantabara nicyo gituma nkomera mu maso yanjye nkomera nk'urutare ngashinjagira nshiro ngakomereka sinkome singira uwo nsagarira singira uwo nsaba iyabahaye ikanyima izasohora mu butayu igihe kizagera haleluya bakwigira imbere hakaboneka abandi bazana akavuyo uwiteka ati ntarindire ko Mose avuga ubutaka bukasama bukabamira aho niho bene kora baririmbiye indirimbo
babonye bene abo barokotse baririmba ndirimba batangira kuvuga imana baturamenye twakumenye ntuzatwice nziraho butayo hagize umuntu uzana mbutiyaje urahasigara ubundi tukazaseruka mu marembo y'abaririmba turirimba tukazakwambarana bubusha kuko mu nziraho butayo nitwigeze twifuza ibya runaka nigeze no gutira igitenge umuntu ndi mu nziraho butayo ndagipfundika ndi gutambira imana nawe yarahari aza nawe agenda muri ritime ndi kubyinamo angeze imbere arambwira ati kenyera kigufuri kugikandagira mu nzira y'ubutayu tugira abaducyurira ibyo badutije ndangeje nti wawerawe indirimbo narimbaga ndayiretse uzanyambika hari uzanyambika imyenda y'ibicira reba none ndasohoka mu nzu mpagaza nk'igice cya miliyoni nzira y'ubutayu mana ikeneye kutuza ukareba ibintu nk'uwabibonye ukiga kunyurwa tukumbuye amadegede n'amakomamango ngo n'amatungurusumu ngo bageze imbere habonekamo izindi ncakura zitangira kubwira Mose ziti mo hari ikintu duhaze kuri wowe nzira w'ubutayu ntimukamenyere n'abakozi b'imana ko ntabwo uzi uko bahamagawe ntabwo uzi yabashizaho ubundi kirazira no kumuvuga kuki ubundi kuki mpagaze hano mumaze imyaka myinshi kigali nkavi butare ejo bundi nkazanga hagarara iki nicyo cyatuma uceceka nkavuga kuko ntabwo uzi uko ngeza se kumaze imyaka myinshi wicaye mu rusengero kutarahagarara sinje ejo bundi se mpagaze mu nzira y'ubutayu ujya wicaraho wicajwe no mu bukwe ntibagutumira bakakwicaza hariya hicare ntiwatwerere nta ntwererano ugira senyene ubundi ugabanya amagambo turize uwiteka umusenge ejo bundi bazaba bagutumira mu nama bakubwira ngo tubere marene utayu se waba marene ba marene ejo bundi aho intabarene bwo barimo banyitora toza tubere marene ntitoka huko tubere marene narababonye mu nzira y'ubutayu abo twayinyuranyemo nibo nabera marene bati mod kwebwe ibintu byo kuvuga ngo imana ngo ikudutumyeho turashaka kwibwira ikageza kutwibwirira Mose ajya gutanga ikirego ati mu butayu kabaye bwa bwoko wantumye kuzana bwagaye bwoko wantumye gukura kwa farao bagaye bagishaka ko mbabwira uko ntumye barambwiye ngo nza nkubwire ngo uze ujye ubibwirira nabo ni abantu b'abagabo hari abantu duhanurira ukabona babipinze we nkamubwo tiravuze ukabona umuntu yabaye atyo si umuntu afite ferabeto yamize inkoni umuntu ubwira ko imana ivuze ntazane n'ituro avuga ati wa mana iri n'ituro ryo kubitebutsa babaye abantu bari mu butayu barasiritse uramuhanura ati bivuze inshuro ya gatanu akaba ari inshuro ibivuze ngo mana ngo ubisubiyemo maze ndore magambo mu butayu ntatana no kujonjora abahanuzi umwamaye nimero za mama Roneri ko adahusha bamwe bati ntabwo yakwiteza uriya n'umuhanuzi w'umusirimu korera amafaranga ye ntatunzwe n'ubuhanga ubutaho tugira bene abo bazi gupima nimba ngo ibyacu bikora cyangwa bidakora sinzi laboratwari aho mwazivanye minota itanu igashira utarafashwa ngo uri kumva ko twabyize mu butaho tugira bene izo ncakura zitinda gufashwa ngo aracyumva ko ibyo usoma wabyize ibintu nk'ibyo mwabikuye ni amatiku yo mu butayu batarigisha ariko ashyiramo n'ubwiyemezi mu butayu nyine duhura nabo kandi mu butayu nitutabiyemerana muzatuvunira inama uyagenda nayo niyemera no mu buzima busanzwe ndiyemera utazanamburanira usanze babivuga ndiyemera mbikura mu maraso ya Yesu nose yaravuze ngo muzasigara mukora ibyo ntakoze ibyo bintera confidence bintera kumva niyemeye kandi mfite ibintu nanyuzemo by'imibabaro mbisohokamo amahoro byatuma niyemera nategereza umugabo imyaka cumi n'umwe we ndamutegereza ndasazuka ndongera ndiyubururu ibyo byantera kwiyemera imbere y'inkumi nariye ubusa sinagira uwo nsaba nkajya mbwira imana ngo uzampe ibiryo none ndi kurya ifi n'ifiriti ibyo byatuma niyemera dufite ibintu bituma twiyemera papa ni ukuri bajye bihangana twiyemere
nambara inkweto natiye nyirakambira tukayimanyura rya byina ryawe ukayimanyura rya byina bya ryawe urajya kugurisha irahene ya nyoko marigari tungurire inkweto none ndagenda nimigura ibiri mwisa koshima iso nitukwiyemera mujye mwihangana mwebwe imana yabagiriye neza ntimwaza kubivuga mwihangane twebwe tuze tubivuge mwavukiye kwa nyiri nkwaya mwambara babaryamisha mu maporute bebe no mu maberiso mwiga muri za garidienne mwambara magurude bakabakubitira kuryama saa sita mukajya murya umugati wa ragarete twebwe tuva ibyaro twarumye twarakubititse twebwe dufite umwanya wo kuvuga aho yadukuye mwebwe mwagiye muvuga ibyo yabahaye natwe tukavuga aho yadukuye barashyiramo umuziki ukifata kera wacezaga sinyora ngwino uyi sinyore mu muziki w'imana zirya wakataga inyamirambo ngwino uzikatemo hano buri muntu muri ritime yinjiriyemo mwana mbega ritime winjiriyemo uza tuyibone naho ibintu byo kwirirwa mwifata nk'aba nkaromeye bo mu cyaro oya mu nzu y'imana ni kwa data twese jya uhagera wifata uko ushaka twarahageze turabyara baravuze ko tutazabyara tuhageze dukira ububwa baravuze ngo tuzabimbwa ngo ntituzikamera nayo umuyenzi none ndi kunywa yawurute Imana itigenda ubabwire bicareho ngaho nimba bashaka ko mvugana nabo ndaje ngo baragenda ngo bicara ahantu bategereje ko Imana iza kuvuga sha mu nzira y'ubutaho habamo abanyamatiko Imana ngo baricara ate mo ati karame iraza ryari kumwe tuvuga mu ndimi bativuga mana tukumve ngabo bo mu nzira y'ubutayo mo ati karame yafuse se kwiza ryari sije ivuga ite ese burya we yigusura bigenda gute eraga baricara n'abasambana baraza baricara ngo kumva ngo kwibabwira nabari ingo z'abapfakazi bakamaramo ibiryo nabire nabambura abandi nabanywa inzoga nabanywa ibitabi baraza baricara ngo baje ngo bugufi yarawe ariko muzi no kwikina we ere ngo ariko naragenze ndabara ngo baje bugufi bwa Imana vugira ngo vugana erewe abantu bazi kwikira igitabo akiseka ngo baje ngo ngwibibwirire nabavuye gusambana za nyama igyosiyo ngwibibwirire ngo twaje ngo turambiwe abahanuzi n'ababishopu ngo natwe twibwirire uretse muzagumya mwigane hano hano we yaravuze atumva ibi ntabyo ivugana nanjye ndayisanga ishiro nejejwe maze ngo mukanye Imana irebe uburyo amagambo abashizemo ibwira Mose itiberereka ngo ukangire ingegera berereka mbiyereka gace berereka gace nkwereka Mose arabereka ati buretse ndayiziraje Mose bereka gake ariko baragumya baricara na za karuvate banigirije baricara ngo barindire kwivuka maze ngo harabanza haza umuyaga wa serwakira papa papa wambera tushwe abaciyeho haza ngo ati pa wakabira tushwe nisubire nyamirambo sinabivamo none inkuba ziraza ziti pa n'abacuruzi dutaro bati mo tumanitse amaboko nimba ari ukwivuga sigarane byawe ubundi Imana yabiyeretse gake iraje mu mpera z'umwaka iraje kugaragaza abantu bayitegereje by'ukuri mu butayo mu mpera z'umwaka izanye ibihembo zanye ibisubizo by'abitwaye neza mu nzira y'ubutayu biraje ndikubyumva haleluya bamanika amaboko bati ujye utubwira turakubashye undi Imana ikwiye gukora ikintu gituma banemera ko dukorera n'Imana hari ibintu nanahaze ku bakozi b'Imana abantu bamaze iminsi bamenyera abakozi b'Imana babafata nk'aho aribo bakene babaho bantakigenda bake ubundi Imana ikwiye kuzamura abakozi b'Imana mu birere mutanamenyera sirivupure kwiye gukora ibintu bituma baba bize bakajya baboneka kuri tere baje gukiza indwara si byo mugisha
kaboneka kuri tere uje gusezeranya kaboneka kuri tere baguje kugufata ku kibuga cy'indege uje gukora ibiterane bikiza indwara nabyo birera imana ishaka kuzamuramo abakozi b'imana batapfundikanye mu nzira y'ubutayu kirazira gupinga cyo nacyo kiri mu mategeko agenga inzira y'ubutayu kirazira gupinga inzoka zarabariye mu butayu bumara bo bagezemo Mani bwira Mose ati manika inzoka uyimanika hariya umuntu wese uyireba aho arakira abanyabwenge bize filozofi batimo bati noneho naho ugeze turagira turi abantu bize twebwe abantu bize turebe ngo inzoka ngo igishushanyo cy'inzoka ngo turakira barapfu bumara burabamara abemeye kuyirebaho barakira bitewe n'iki mu nzira y'ubutaho kirazira gupinga ugapinga ibintu byose utafitiye amakuru yarije bakubwira ati haguruka bakire gitangaza kandi cyaba kiri mu manuka ugaseba kubera kwiyemera mu nzira y'ubutayu kirazira kugenda inyuma cyangwa imbere kutanga imana imbere niyo mpamvu imana yageze ubwo imana uri inkingi y'igicu iravuga iti rero kigeragezo kirimo kiragera kuri finale ariko ndabibahije manuye inkingi y'igicu n'ikizajya kigenda gake mujya mugenda gake nigihagarara muhagarara nikicara mwicara nikimara ukwezi muhamara ukwezi mu nzira y'ubutayu haba ritime yanjye utazanyemera kugendera kuri ritime yanjye nigiparika mu gutinda gushaka uhaparika nigiparika mu bushomeri uparikemo icyo gicu bibiri bivuga ko ari Kristo naguparika mu bukode parikamo ugabanya matiku n'uce kububatsa amayetaje nguza n'amagambo ko bayubatse se bayubatsure mu butayu bisaba kugenda inyuma y'igicu ngo igicu cyakwihuta bakihuta imana ibereka ibitangaza icumi kwa farawo ibahisha icya cumi na rimwe izakorera ku nyanja ngo igihe kiragira reka nsoze ubu ngira amagambo navuga nkageza n'ejo bundi gura amasomo no kuzinga amavarize abazajya kwiga mu ntara ariko akarongo ndiho ni ukuri busohoke mu nzira y'ubutayu ayiwe bibiliya iravuze ngo nuko Uwiteka ategeka igihe yageze igihe ategeka inyanja bayigezeho aravuga ati aho naje none aha ndahagurutse nje gushyira mu mahoro ndihagurukiye Mose inkoni irihe rambura namanukiye mu nkoni rambura nkwereka nzamura ivumbi mu nyanja bareba umuhanda urabone kuni wo muhanda wa mbere na nyuma wakozwe mu gihe gito nta mushinwa uhakandagiye nabo batwemeza ku mihanda ariko nubazi ko ari abataka ku muhanda ntihazagira umuntu kwiyemera ngo azi gukora umuhanda bazagende barebe umuhanda Imana yakoze mu nyanja ikawukora igihe gito ikawusenya mu gihe gito ngo barambuka bageze hakurya abanyagiputa barabakurikira babakurikiye Uwiteka atahana amanutse Uwiteka ngo ari mu ijuru ryera akurikiye agafilimi k'abantu agiye kuniga akurikiye agafilimi k'abamenyereye ubwoko bwayo akurikiye agafilimi k'ababasuzuguye aragakurikira avuga ati aka ndagakina nanagasobanure hari abagore bazaza bagasobanure nka marionette nk'abari bahari mbivuga nk'umuntu wari uharigiye ubundi Witeka ngo ahitamura mu nkingi y'igicu ngo arebe inziga z'amagare gitsure ngo amapine ahita avamo arebye gusa igitsure ubu hari ibintu agiye kurebera muri riteranira birebe igitsure birandukemo amapine bikururwe biruhanije ibyari bifite umuvuduko bikuremo amapine ibigeragezo byihutaga bicomore acomore kwirukankanya bicomore ukurwanya mucomore mu imbaraga n'amakonegisi ya kupe telefone igiye kuguhamagara ikwangize uhiti bakompoze Uwiteka itajya hagati y'urusinga nibahamagara bati yo nimero kompoze tubabane kompoze haleluya ha maze ngo batangira kubikurura baruhanije bakurikiye abisiraheli ngo umunyagiputa wanyuma kandagiyemo Mose ageze hakurya Uwiteka aramubwira ati rambura inkoni nkwereke aho bahereye igihe n'iki gihe cyanjye kirageze
nige utegeka ibihe nige nyiri bihe gihe mwazengurukiye umusozi gihe babakubitiye gihe babakatishije amatafari gihe mwakoze imirimo itishyurwa gihe mwakoreye ubusakira hagije rambura inkoni nkwereke nkwereke intumbi z'abakurwanije mpite nkwereke imirambo y'abakurwanije mpite nkwereke amagare yabirukankanaga uburyo nyashwanyaguza ipine hariya mayiro hariya mbishwanyaguze maze ngo farao yasigaye hakurya atagira umweskotinga imirambo y'abanyagiputa n'amagare n'amafarashi birareremba Abisiraheli bageze hakurya impano zari zarazimye zirongera ziraka Miriam ntiyaherukaga guseka bakubisa igitwenge Mose ati nange nkacungamo Abisiraheli bati nitwaherukaga kuririmba reka turirimbe indirimbo ihitite Toboka mu mugabo witwa Mose ashyiraho igitero kivuga ngo Uwiteka ni intwari mu ntambara Uwiteka ni ryo zina rye warambuye ukuboko kwawe ku buryo isirabamira kubwo imbabazi zawe wagiye imbere yabo wacunguye ba Miriamu bashyiraho rofo rivuga ngo ye uri intwari mu ntambara maze ngo barikiranye igisiremba umudiho barawukata intumbi z'abanyagiputa bazireba bakahita baca umugara babona amagare n'amapine byacomokotse bati yari yarabitubwiye bakibuka banza kubyihanganira baguye iyo ngiyo banza kwihanganira inzira y'ubutayu bati nubwo bene wacu bapfuye batabonye kugira neza kw'Imana ariko tuzabibwira bazadukomokaho aba tuzabyara tuzabibabwira bene wacu tuzabibabwira aba tuzasanga Kanani tuzabibabwira yo Yaka soza Fiti gihe cyo kuba mwisi sinzapfaje vuba nzagaruka ariko muhaguruka soza amasaha yageze ni byiza gukoresha ni gihe neza kuko tugiye kuvuga igihe cyategetswe tukavuga aho yategetse inyanja igatuza Yesu hageze ati cece kutuze tugiye tukavuga aho yagiye ategeka ndwara zigakira ageze kwa Yayiro bashyizeho ikiriyo cy'agakobwa ka Yayiro abafarisayo n'abasaduka ubundi niho nibo bahaseruka mbere Yesu habasanze bacanye ikiriyo umwana kiriho sha arangije arabasohora ati mwigireyo asanga agakobwa aho kararakabwira ati tarisa kumi gakobwa haguruka kana ka gakobwa karazuka kandi bacanye ikiriyo z'abantu baducaniye ibiriyo turiho z'abantu batubitse turiho bakajya kubiriyo byacu muzapfa muzabantu baduhambye mu kanwa kabo muzapfa mudakize muzapfa muta buse ko tubakiranye we ko tubakiranye umuntu wanutse ngo nzapfa ntakize ubu ntasebye ubagore batanu babakire nzamo Uwiteka nategeka igihe nawe indirimbo zizamuke mu kanwa ategeka igihe winjire mu rugo rwawe ushakire ku myaka myiza pana kugenda warataranitse nkanje ategeka igihe ushakire ku myaka myiza ntushakire nko ku myaka so yashakiyeho ategeka igihe ubyaza umusarura amashuri wize batemera ategeka igihe wiga gutsinda uri n'umuhanga ategeka igihe winjire mu kazi Ategeka igihe yo perimi wakoreye bikugoye ubona imodoka yawe witware nategeka ibihe ugire uruganda urenge gucuruza ibyo uranguye ugere mu rwego rwo kuranguza ategeka ibihe ha zera pesi kita kotare bosango tayana sherekere bosango tatayeka utakere bosango Ah, ejere bo kire bo ayasa. Ategeka ibihu de pansa abantu bari baragusize. Ategeka ibihe bakurebeye mu bujiji bashiduka ari wowe munyabwenge wa mbere ku isi. Ategeka ibihe umwana wakubyariyeho mu rugo bashiduka umushingi mu diaspora. Ategeka ibihe Oh shekete kerebo tutayeke ategeka ibi
ureke kurebera indege mu kirere no mu gishushanyo yicaremo yategetse ibihe nyicaramo nyicaramo mvuka kwa Karisa nyigiye minshurenye kuko yategetse ibihe bikamwumvira yategetse ibihe biramwumvira nategeka ikintu cyakwicariye akigizeyo ategeka ibihe yo yebaba mana we tegeka ibihe uyu mubyeyi yongera agira gaciro mu rugo rwe nategeka ibihe nawe ujya guhahira muri supermarket nategeka ibihe uve ku kiro n'amagarama ugira amastoke nategeka ibihe nawe ushyira ko ntacye mukurutoki nategeka ibihe ubuzara bavuze ko iwanyu mubi ngumba babona ubuzaye hungu nakobwa nategeka ibihe ya imuka ukandagira mu gihe cyawe kuri ibirenge byawe ahura uvuga uti ngiye mu gihe cyanjye jya mu gihe cyawe ukubikoze nange ntegetse ko biba ukubikoze nange ntegetse ko biba ndategetse bibe jya mu gihe cyawe mu gihe kitavogerwa mu gihe batazana itiku mu gihe utumva amajwi yo mu butayu ya mana we mana reka nakire umushomba adusengere iri sengesho ryo kutwicaza mu bihe byacu arizamure kubwa amavuta imana yamuhaye kubwa amavuta imana yamusize ndi munsi y'ibirenge bye nange ndi munsi y'amavuta ye kugira ngo nange antegekere ibihe ngere ku bihe byanje nadutegekere ibihe kwinjira muri sisteme yacu twari twararuranye n'ibyacu naduhuze n'ibyacu twagenderaga inyuma y'igihe nadushyira muri sisteme y'igihe twinjira mu gihe cy'Imana n'abantu bayo.